Gwe yasama. Mama yangu, game over. Kwenye uwanja wake kaingia sasa. Icyo navuga. Ntabwo wabura icyo uvuga cyane. Icyo navuga. Bayo. My lord, I wonder. Yeah? I don't want peace. Allah. Allah. Si cyo noneho ni cyande kiri gukomanga aho nari cyagushyira cyane. Wandaya iminsi myinshi, iminsi mwiza uteze. Meze neza cyane. Long time. None se? Meze neza nawe? Mbese reka nzane agatebe mu nzu. Zana twiyicarire hanze, haranashyushye ngo mu nzu izuba rimeze nabi byakana. Ashyushye cyane. Oya ko twicarira. Usigaye wibera hasi? Hano nsigaye nibera. Ahantu heza. Iyo rwose. Ashe ni ukuri imihanda yari miremire byataye. Sha nyine naje mu gitondo ariko nari mu rugendo. Allah. Allah. Uyu munsi ndarara none. Ariko mahano urarara harashashe. Yego none niyo mpamvu nkubwira. Nakuzaniye rero ibintu. Imaze ati. Uzi ahantu nabikuye? Eh. Nabikuye ahantu bita kwa Natani. Kwa Natani ni ese none? Gukora ibintu biryoha by'amandazi, ibintu nyine bijyanye n'ifarini. Reka ndebe se wibwira nabireba. Kandi nzi ko ubikunda, si urabiheruka we? Amazi atangiye kumanuka. Amazi arimo aramanuka. Kwa Natani, Natani arabikora, bamwita Kabayiza Natani. Yakorera ahantu mu ikorosi gutyo umanutse, ikoreremo ariko. Ni ibiraha. Ikoreremo. Ko biryoshye. Uzi ukuntu babyita? Babyita ngo iki se? Ese babyita pane. Pane zishyushye. Ibi bintu si byo by'abana. Abana si bike. Abana barya bino bintu bimeze gutyo. Yego. Babita pane rero. Yego. Bakagira ngo bya bindi bita ibitumbufu. Nagize nabona. Ibitumbufu se bingana gutya. Rwose wabikunze. Hariya ngo ni kwa Natani. Yita na pane zo kwa Natani mu ikorosi. Muri kuja murasiga cyane ra se ibintu byo muri kurya noneho ni ibiki salama wanje? Ese uzi ureba ibyo kurya mwese nuwahe? Icyo ni igituranyi cyahora. Aya, ariko tuje turagambisha ukuri, muje murazana ibintu byiyubashe kanumve ibyo bintu, ariko sika twumve ko mbona wagira n'ibitumbuwe. Ibitumbuwa. Bitumbuwe nyine. Ubundi ibitumbuwa kingana. Aya, muje murazanira abasheri banyu ibintu byiyubashe, ndaho ibisubure. Bazita pane. Ubundi se uri kubibaza? Wakibwishe. Ako- Ako pane. Eh? Bazita pani kandi wowe utuye mu mwobo, ntabwo wabibona. Zibagahe? Ziba i Kigali kwa Natani mu ikorosi, Kabayiza Natani. Oya, ibi ni ibitumbu, iwacu bibagayo ibi ni ibitumbu. Haje murazanira abashiri banyu ibintu byiyubashe nk'imikati cyangwa ngo mandazi. Akira mwumvishe. Oya, genda. Reka tumuhe yumve ibyo ari byo. Oya, Igihe kinini. itonde. Agaciro cyayo. Kanyure gatoya. Pane. Kabaye. Pane ukuntu ntabwo ari ibitumbu. Urumva ari ibitumbu wase. Ibi bintu bibagahe? Ariko si bibagahe ko ndaza kuja ndabishira sheri wanje mwa. Abyumvishe se? Ariko ngo bamwitaga nde? Bamwita Natani Kabayiza, niwe ubikora. Bamwitaga Natani Kabaye. Wo mu bisika. Mukorozi. Mu ikorosi. Nyirayo wari ushonje isukama. None si Mfite femba ryabye. Nta nimero ziwe mugiraga? Nimero ze ndaza kuziguha niba uzishaka nawe uzagera. Umuhe nak'inyuma. Ndamwongera. Oya, umuhe nak'inyuma. Yego. Naho nzongera kubamwumvisha mbega ibintu biryohaga, nashake azamure no kugura gushire ku nkumbo. Yego. Amusi wagenge neza, ndakugwega kwa kundi baguhaye. Rero Yambara. Ndamwemeye mu bantu. Noneho ngende ndabacungira. Ashe mujyama ngo ntajya aza kugusaba. Ni umuturanyi. Ntabwo ajya abikora se cyangwa ke karigonze kabaye nk'indobani? Ntabwo yanjye. Karagundamye. Karagondamye. Kameze nk'akayambaro. Ako sheri wanje wamubikira ukano. Ashe nta cyayi watetse ngo ibisigaye tujye kubinywesha icyayi mu nzu? Tukira hano. Yego. Umva umuhengeri, njewe urumva ibi bintu biraryohaga, agwe nak'inyuma. Ahubwo reka Wabyumvise ariko tugende atari tujye ibitungo. kukamuha. Ndahari ibitumbu hajya batita Pane zishyushye. Pane zishushe. From Natani Kabayiza. Reka njye Uziko kumwihera. n'umwana wabyaye utumuha. Yego. Yewe kata. Sheri. Ibi nibyo Biraryoshye. Nugaruka uzazane byinshi. Oya, harimo n'ibindi. Turaje tubinyweshe nibyo icyayi. mujyaga. Ibyo two turye two twatetse ibiryo n'ibindi. Uzi ko yovamo induze nziza, bya bindi bajyaga nyuma hajya bagihitaga dessert. Ko numva ni zigize ra rero ngo mugende akagura. Zatugenda. Ndaguma ndabacungira. Zana nkwakire bwinshi. Kirashaka. Nubwo yokaguha pe, nubwo yokaguha. Wandaya. We, mbega ibintu biryoshye bajyaga. Maye kibaye ikigoryi noneho walayi. Uyu munsi wari mwiza, ahubwo muri weekend njya muranze muzane ziriya bure. Zo kwa Gatabazi. Bamwita Natani. Natani. Cyane abumva. Twigende. Nawe ukibuziye. Rero numvaga byagize. Twigende. Wageze ku muhanda ni hariya izaza. Cyakora nka yaguhaye neza nka byabibuze kwa Natani. Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Mbuze icyo navuga. Ntabwo wabura icyo uvuga agenda. Mbega umusore, uzajya uhora unzaniye izo bande zo kwa Gatabazi.